Nonese sha waruzi ko ejo ari umunsi mukuru wo kwibohoza mu rwego rw'igihugu mu gihugu cyacu. Ninjye rero wakoze umuvugo nzabwira abanyarwanda ejo nkaba nagira ngo niba unyemereye nawe mbe nabanza nkukubwire nkukumvisheho. Umuvugo wanjye witwa kwibohoza ni urugendo. Nkurikire. Kwibohoza ni urugendo. Mbe munyarwanda utuye Rwanda nawe uri hanze y'uru Rwanda, wowe tuvukana aha mu Rwanda, wowe dusangiye ikinyarwanda ndetse duhuje umuco nyarwanda, dore tubyarwa na kanyarwanda, nimuze twicare aha mu Rwanda kandi twicare ikinyarwanda, twifashishe umuco nyarwanda, twibuke twese kwibohoza kwadutuye ya mitwaro, kukanahosha bya bitwaro nkiri mutoya. Nyiri mutoya nitwa Toto, nyiri mutoya ndi ikibondo, ndi ikibondo kimwe kirwondo, numva Rwanda huje urwango, Rwanda rwambariye kurwana abana barwo uko bari kose, babitoye babitojwe ngo nibarwanye inyanga Rwanda. Navutse numva inzigo y'inyenzi ngo ninzerereze izogatsindwa, ngo ninzoka bomo zogatsembwa, ngo n'imirizo zirayibana, ngo zanga Rwanda nituzihiga imiheto ngiyo yacurwa imyamba, amahanga yiyaduha amasasu ngo tube maso ejo tudatsembwa. Koko icuraburindira icura Rwanda amahoro ahezwa, imihoro icyajwa, amatama aterwa, amacumu ndeba, abihaye Imana n'abageze imanka, bamwe mu bapadiri n'abapasiteri imipanga barayipangirwa barapagasa. Mu Rwanda rwacu umuriro uraka, inzuzi zose ari imirambo, imirima yose ari amarimbo, Rwanda rwacu nta murimbo, urubyiruko twagizwe ibikoresho, ngo nimureba ko bidakwiye, kuko uru Rwanda rwacu rwiza rweza rwera rwemye ndata rw'inzuzi nziza, inzuzi nziza, inzuri nziza, inzego zose, inzira zikeye, inzara zitinya, rwahora iteka ari amarimbi, nta murimbo, nta mutuzo, ngo nimureba ko bidakwiye. Ubwo zirya nkotanyi banyangishaga zirapanga iyo mu mashyamba, zanga ishyanga ishyaka ryose, ziti dutaye iwacu Rwanda tujye kurengera Abanyarwanda. Umunyarwanda apfe apfaka arapfushe, upfuye urupfu rwe rupfobye apfa uri ku iyopfo, zitoya kwitabara umuriro uraka, kinigi inanga ziranihira, utabarutse wese atubundagiye, bana banjye ntimukaganzwe, si amasasu menshi arwana, si n'ibibunda bya ruturu kuri turwanira, murakuzi. Nzazishima imihana yose, nzazishimira n'umahanga, nzazivuga no mu mahanga, ubutwari bwazo bimwenywe hose. Idarifuru muri Sudani no hepfo mu birwa bya Komori, ibikorwa byazo binyuze inganzo. Uwambaza impamvu nzivuga imyato yaba yijijisha cyane nk'uwabaza papi dini rye. Inyuma y'uko ziriwohoje, mbasabe twongere twibohoze ubukene iwacu, tubuhaka tubujije he no kutujora kwibohoza biburugendo. Ndavuga mereye ku miryango ari nayo pfundiko ryahagoye, ndagaya cyane simbi ceceka abagabo benshi mu ngo zabo, badaha umwanya abagore babo ku iterambere ry'ingo zabo, bakabahuta bakato ngo nta mitekerereze yabo, ubwo si woroheye undi n'indi. Mugabo w'ubwanwa n'ubwananwa, mugabo w'impwemwe, ni muwe nkeye ubuzo yashatse amahwemo, ngo ahere hirya iyo mu gikari, ngo ahezwe hirya iyo mu gikona, ahezwe ibyiza abandi bagezeho. Njye ndumva wica intego yacu ndetse utudindiriza imigambi yo kuba ba mbere ejo hazaza. Njya mbona abana hirya hino batitaweho ku mirenge, bagakoreshwa gatunambwe n'ibyayi kawa basarura, ntibanasaguremo agasabune ko kuyisura isiga u Rwanda. Mwaje mwese tukabirwanya, ko ejo umwana yaba umwami ahawe icyamuha ibyifuzwa, ubwo n'ababyeyi be bagatuza, maze imiryango igasabana. Umwari yimwe bamwigisha ahabwa umweyo ngo amwenyure, akora akajyanye no mu gikoni no mu gikombe, akora imigende, ibyo ugendanye n'ubwenge bazabwire basaza babo, bazahirwe nibo bahire. Umugore akirirwa ku mugongo, ku mugabo akaza aje ku mugongo, ubwo akamubyukiriza guhondwa imisozi yose, ntatabarwe. Kwibohoza byari hehe?
umugabo abyuka akorera abandi byuya byiwe bikaba byinshi byiza byabo byiyongera ariko ibihemba ari urusenda cyangwa byose ari serumu mwe nimureba ko bidakwiye twibohoza imihana yose kwibohoza biba urugendo twanga uburaya dushaka ubuhanga twanga ububandi twiga ububaji dushaka imishinga dushoka ibishanga ubushake ari bwose abatunze imitungo batera nyituro batura ngabo bakita batindi urugero nk'uyu aba mu nzu y'ibyatsi akaryamira ibyatsi agatungwa n'ibyatsi akavurwa n'ibyatsi ejo yajya mu banda agaterwaho utwatsi koko koko u Rwanda rwacu rwiza rweza rwera rwemye ndata rw'inzuzi nziza inzuzi nziza inzuri nziza inzego zose inzira zikeye inzara zitinya yemwe rwahora iteka ari amarimbi nta murimbo nta mutuzo mwe nimureba ko bidakwiye nsayutse ngana umusozo ese gacaca zigeze hehe twibohoze mu butabera ukuri kuganza ikinyoma Rwanda tugumye twicare mu gacaca ku muce bucece nta bice nta maco nta duco nta ucengacenga undi twicigatirira ibicuma iwacu igicumbi kiba umuco maze wacumuye yicuze twe gupfunyika ubupfura ngo ejo dupfundikire ubupfapfa impfubyi abapfakazi bapfunyikirwa ibidapfobye bafashwe udutoki dutanu dutonda agatebo duturi uwo nguwo ugituriye itongo udatunze agatungo duturane twese tugwije umutungo kandi aho hose turwanyije urwango mbasaba urwango mu ruhu rwamu muragasanganizwa ubuvivi mu mpundi mpundu minira ha umusizi usanzwe nzacugura mugira amahoro nk'abanyarwanda kandi muyasanganiza amahanga